azacu wambaye hamenyekanye igihe rero siporo na Aperi ebise zizesuranira ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu rwanda ferugava ryamaze gusohora ingengabihe yuko amakipe ahataniye igikombe cya shampiyona ntarwana kutamanuka mu cyiciro cya kabiri azakina n'igihe azakina rero siporo na apele zizacakirana ku munsi wa nyuma ku munsi wa nyuma umwana Umunyafurika kuri sitade ya bugesera amakipe umunani arimo guhatanira igikombe cya shampiyona uyu mwaka aratangira urugamba rugeze mu mahina kuri iki cyumweru tariki ya makumyabiri na gatatu gicurasi hazamenyekana uwegukanye igikombe cya shampiyona tariki ya makumyabiri na kabiri kamenabiri na makumyabiri na rimwe urugendo rutoroshye runatangizwa n'umukino wa marine efuse na rutsiro sa sa saba kuri sitade umuganda ku cyumweru ruzasozwe tariki ya makumyabiri na kabiri Kamena umukino wa reonspo na espoari isaa cyenda ibugesera umukino uba na benshi muri shampiyona y'u rwanda uhuza leonsiporo na aperi guza tariki ya cumi na gatandatu kamwe na bibiri na makumyabiri na rimwe uzabera kuri stade ya bugesera saa cyenda n'igice amakipe umunani ahatana kutamanuka mu cyiciro cya kabiri azatangira gukina ku cyumweru tariki ya makumyabiri na gatandatu bibiri na makumyabiri na rimwe mu gihe amakipe azaba yamanutse mu cyiciro cya kabiri azamenyekana tariki ya makumyabiri na gatandatu kamwe na bibiri na makumyabiri na rimwe umukino wa gasogi united na musanze efuse niwo uzatangira uru rugendo ruzasozwa n'umukino wa hite efuse na musanze tariki ya makumyabiri na gatandatu kamenbiri na makumyabii narim ikipe izasoza iyi mikino iyoboye urutonde niyo izegukana igikombe cya shampiyoni ndetse ikazahagararira u rwanda mu mikino nyfurika ya CAF champions league mu gihe ikipe izasoza ku mwanya wa kabiri iza u urwanda muri CAF Confederation Cup naho mu makipe umunani ya nyuma ebyiri zizavamo zikabizanyuma zizajya mu kiciro cya kabiri mu kujya mu ciciro cya kabiri aho ikipe kandi z'abakire n'abaherwe zose ziri muri iki cyiciro aho amafaranga agiye gukora umukuru w'igihugu perezida wa repubulika y'u rwanda perezida kagame na madamu bitabira umukino wa patiriyote basiketiboro yatsinzwemo na yu se nositale yo muri tunisiya perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame na madamu jeannette kagame bitabira umukino wa gatatu mu matsinda mu irushanwa rya basiketiboro afurikani rege bahuje patiriyote basiketiboro yo mu rwanda na yu Monastery yo muri Tunisia uyu mukino watangiye saa tatu z'ijoro muri Kigali Allen warangiye Yus Monastery isasiye Patriot itsinda mu atanu ihitina yo buritsinda rya mbere us monaster niyo yatangiye neza umukino itsinda agace ka mbere ku manota makumyabiri n'atatu kuri makumyabiri ndetse n'itwara neza mu gace ka kabiri karangiye ikipe muri tunisi ihabwa amahirwe yo kwerekana iki gikombe iri imbere n'amanota mirongo ine n'arindwi kuri mirongo ine abanyatunisiya bigaragaje cyane muri uyu mukino bakomeje kwitwara neza nyuma yo kuva mu karuhuko bituma basiketi umukino bakiyoboye n'ubwo mutundi duce bagiye bakubana ku monota ariko agace ka kane kagaragaje ikinyirinyo cya monastire yasoje umukino irusha patiliyote basiketibolo garapo amanota cumi n'atandatu nyuma yo kwitsina amalota mirongo cyenda kuri mirongo irindwi n'atanu nyuma yo gutsindira umukino y'umunastire yasoje imikino y'amatsinda iyoboye itsinda rya mbere n'amalota atandatu kuri atandatu ikurikirwa na patiliyote basiketibolo labo yazamukanye muri kimwe cya kane ni wo uw'umukino wa mbere perezida kagame arebye ku kibuga muri iri shanwe nyuma yo kuva mu ruzinduko yagiraga mu gihugu cy'ubufaransa si we wenyine wari warebye umukino umukobwa we anje kagame n'umugabo we betra warebye uyu mukino wahuje batiri yote na idiusi minisitiri anje ingabire kagame n'umugabo we betra ngendeye ingoma bitabiriye umukino wa gatatu mu matsinda mu iri rya basikete boru afurikani reg wahuje patiliyote basiketi boru mu rwanda na yuze minisitiri waburitiriziya sata n'iminota mirongo itanu n'ibiri mu ijoro wa gatandatu tariki ya makumyabiri na kabiri taransifo na makumyabiri na rimwe kagame anje yashyize ifoto kuri konte ya twita imugaragaza ari kumwe n'umugabo we avuga ko bitabiriye imikino ya bare iri kubera muri kigali arena ati hamwe n'urukundo rwanjye reka dushyigikire ikipe ya patiliyote turi patiliyote avuga ku mupira yambaye wahanzwe n'inzu y'imideri hous of tayo imaze igikorera mu rwanda umukino wa patiliyote n'ikipe ya us monasteri yatangiye sa tatu z'ijoro muri kigali arena warangiye us monasteri yisasiye patiliyote itsinda amalota mirongo cyenda n'imwe kuri mirongo irindwi n'atanu ihita inayobora itsinda ayusi niyo yatangiye neza umukino itsinda agace kambere n'amalota makumyabiri na kuri makumyabiri ndetse n'itwara neza mu gace ka kabiri karangiye ikipe muri tunisi ihabwa amahirwe yo kwegukana igikombe ari imbere n'amanota mirongo ine n'arindwi kuri mirongo ine abanyatuniziya bigaragaje cyane muri uyu mukino bakomeje kwitwara neza nyuma yo kuva mu karuhuko ubwo bituma basoza umukino bakiyoboye nubwo mu tundi duce bagiye bakubana ku manota ariko agace ka kane kagaragaje ikinyuranyo aho monesiteri yasoje umukino irusha patiriyoti mirongo itatu cumi n'atandatu nyuma yo gutsinda mirongo mirongo icyenda na rimwe kuri mirongo irindwi n'atanu nyuma uyu mukino yose ikurikirwa na Patriot Basketball Club rabu yazamukanye nayo muri kimwe cya kane mu mikino kandi itabirira perezida wa repubulika y'u rwanda n'umufasha we madamu jeannette kagame iyi ikipe yagerageje yagerageje kwitwara neza igaragaza abanyarwanda ko basket mu rwanda abakinnyi bashoboye iyi ikipe niyo ikombe ihagarariye igihugu cy'u rwanda inyuma y'uko yatwaye ishampiyona Patriot. aho ikomeje kugenda gutanga isomo muri basiketibolo aho abenshi batari biteze ko byagenda gutya ikipe ya esi kigali y'abagore irasaba kurenganurwa ikazahagararira u rwanda ubuyobozi bw'ikipe ya esi kigali women football club bwandikishije iri muri umupira w'amaguru mu rwanda biragufa gusaba ko ugahabwa uburenganzira bukwiye bwo buzasohokera u rwanda mu marushanrwa nyafurika ya carf champion riga y'abagore ibi babishingira kuba ikipe ya sikandinaviya women football club yaregukanye igikombe cya shampiyona jabi na tromini chain kandi itaremererwa kuba umunyamuryango wemewe wa mu mwaka ushize wa bibiri na makumyabiri mu kwezi ukwakira nibwo mu nama y'inteko rusange yahuje abanyamuryango wa fergofa skandinavia wimen fotbal club yemejwe nk'umunyamuryango wemewe muri iri shyirahamwe nyuma y'uko kwemezwa ko abanyamuryango bemewe na ferofa ekipe ya skandinavia wimen fotbal club yanamenyeshejwe ko ariyo izahagararira urwanda muri caf champions league ubuyobozi bwa skigali wimen fotbal club burangajwe imbere na gacinya w'ikimenya ko ferofa yandike sandinavia wmen fotbal clb ibamenyesha ko aribo bazahagararira uranda nabo bahise bandikira ubuyobozi bw'iri babusaba ko bamenyeshwa igihe bazasohokera kuko ngo batangire imyitozo hakiri kare bidatinze kandi ubuyobozi bwa s kigali wimen fotbal club bwahise bunandikira akanama nkemuramaka ka feaf basaba ko barengarundwa kuko babona aribo bakwiriye gusohokera u rwanda babanje kwandikira Ferwafa ariko ntibasubizwa hanyuma bafata icyemezo yo kwandikira akanama nkemuramaka muri iri shyirahamwe kugira ngo kuko bavugaga ko baenwendikiye bagize batituneewe no kubandikira ibaruwa murwego rwogusaba ko mwatumenyesha igihe ikipe izasohokera igihugu marushanwa ya izabera impamvu yabyo ngo twirinde kuzatungurwa kugira ngo tubashe kwitegurahakiri kare no kumenyesha ibisabwa muri iryo rushana iyibaruwa yandikiye ubuyobozi bwa ndetse shyiraame yakiata c nkuko kopi ehdot innocent yifite ntabwo byatinze kuko ubuyobozi bwa ese kigali w'imene football club bwahise bunandikira abayobozi bakanama nkemuramaka kaferwa hasaba kurenganurwa kuko aribo bakwiye gusohokera u rwanda Bati dushingiye ku ibaruwa mwandikiye Ferwafa ku ya cumi furasi dusaba kumenyeshwa igikipe zahagarariye igihugu mu irushe rwa kafe champiyonize ligue ry'abagore izabera mu rwego rwo kugira ngo twitegure ntitwasubizwe ubuyobozi bwa esi kigali women football club bwamaze kumva amakuru ko ibaruwa yasohotse yemeza ikipe izahagarariye igihugu muri iryo rushinwa byateye urujijo muri esi kigali women football club esi kigali women football club nk'umunyamuryango wa ferugafu guhera muri bibiri na cyenda kugeza ubu twitego twiteguraga ko ari twe tuzahagarariye igihugu ikipe yahawe ibaruwa yemerera gusohoka bizwi ko yabaye umunyemuryango wa Ferwafa nyuma ya bibiri na cumi n'icyenda tukaba tubasaba ko mwasuzumana ubushishozi ntabeho akarenga ni kuri ayisitigali women football club muri iyi baruwa yandikiwe akanama nkemurampaka basoje bamenyesha ko niya w'umujyi wa kigali na perezida wa ferugafa w'agateganyo mugihe iba ariwbandikiye perezida afewafyagateganyo bayisojewe bamenyesha meya w'umuji wa kigali muri bi nibwikipe ya sndinva wmen by ome cya hamimogusinakbc ku mukino w'umunsi wa nyuma wa shampiyona ibitego bbiri ku busa umukino wabereye kuri stadbrgaa hampabiamakumyabiri ntabwo warangiye kubera icyorezo cya covid cumi n'icyenda amakuru htotirosent yamenye n'uko ku wa cumi n'umunani igicuranze ari bwo scandinavia women football club yahawe ibaruwa n'ubuhuzi bwa ferofa ibimenyesha ko ariyo izahagarariye u rwanda muri kafu Champions League kugeza ubwo iyi nkuru yakorwaga ntabwo Ferwa fayigeze ibitangazaho kuri ari amakuru muri we bibiri na makumyabiri na rimwe nibwo mu nama y'inteko rusange yahuje abanyamuryango ba kafu hemejwe imyanzuro irimo n'amarushanwa y'amakipe yibumbiye muri iyi mpuzamashyirahamwe azakina muri bibiri na makumyabiri na makumyabiri na rimwe kafu yatangaje ibi bikurikira ikipe yatwaye igikombe iwaye umwaka ushize bibiri na cumi n'icyenda bibiri na makumyabiri izitabira aya marushanwa mu gihe champiyoni itarangiye cyangwa itabae uyu y'umupira w'amaguru muri icyo gihugu bafite inshingano zo guhitamo ikipe ihagararira igihugu mu ntangira zirirushanwa ziri amakipe yemerewe kwitabira aya marushanwa azakina muri zone ya gatandatu ya kavu azajya ahura hagati yayo kugira ngo haboneke ikipe imwe ihagararira izindi amakipe azajya aturuka muri zone zitandukanye ahagararira izindi amakipe azajya ahurizwa hamwe n'amakipe abiri yavuye muri zone izakira imikino nyuma yose hamwe abo umunani ayo makipe azaba yahise andi yahise andi andi muri zone azahurizwa muri zone imwe akora amatsinda abiri aho buri tsinda rizaba rigizwe n'amakipe ane hanyuma hagaraganywe izatwara iyi